Kandi aha ukwambara umwenda w'igitare mwiza urabagirana utanduye uwo mwenda w'igitare mwiza niwo mirimo yo gukiranuka yabera arambwira ati andika utahirwa abatorewe ubukwe bw'umwana w'intama kandi atayo magambo n'ay'ukuri kw'Imana arambwira ati andika atahirwa abatorewe ubukwe bw'umwana w'intama kandi uti aya ni amagambo y'ukuri kw'Imana hanyuma y'ibyo mbona abantu benshi umuntu atabasha kubara bo mu mahanga yose n'imiryango yose n'amoko yose n'indimi zose bahagaze imbere ya ntebe n'imbere y'umwana w'intama bambaye ishura byera kandi bafite amashami y'imikindo mu ntoki zabo umwe muri wa bakuru arambaza ati aba bambaye ishura byera ni bande kandi bavuye he ndamusubiza nti mwami wanjye ngo ubizi arambwira ati aba ni abavuye mu buryo bw'umubabaro mwinshi kandi bameshe ibishura byabo babyejesha amaraso y'umwana w'intama haleluya haleluya hahirwa abatorewe ubukwe bw'umwana w'intama ndimo nibwira mu mutima wanjye ngo niyo Prezida atantumira nari kwizana hahirwa abatorewe ubukwe bw'ubu bwa Prezida ukorera Imana ariko hari ubundi bukwe nshuti z'Imana haleluya esurabiteguwe gutorwa ni none kwatirevitasiyo y'ubwo bukwe ni none ntabwo ari ejo ni ibirori birenze ibingibi ni ibirori bizatahwa n'abantu benshi dukunda kuvuga bigisha ngo iyo nzira irafunganye ariko Yohana arebye yaravuze ngo ukabona abantu benshi n'amoko menshi n'indimi zose benshi barimo bagana aho ngaho hanyuma ngo abarebye asanga bahuriye ku kintu kimwe asanga bameshe ibishura byabo mu maraso y'umwana w'intama haleluya Yohana cibaza avuga ngo ariko saba ni bande nako mareka mbaza ngo aba ni bande arafatira uwo mbizi arafa ngo ni babandi bakuye muri rya mibabaro myinshi haleluya nubwo inzira ifunganye nubwo harimo kwigomwa kwinshi nubwo hari imibabaro myinshi ariko hari ibirori bidutegereje hariya hakurya reka duhurire mu bukwe bwa Prezida na Benita ni umugisha kubagira Imana ibahe umugisha ariko kandi reka tuzahure muri kiriya gitaramo cyagitaramo ntabwo uzakijyanwamo no kwabaye inshuti ya Prezida arakora umurimo mwiza ntabwo tuzakijyanwamo nuko twamenyanye n'abashumba bacu ntabwo tuzakijyanwamo nuko navuze ubutumwa cyane wenda ukabuze izina ryanjye nuko twahuye n'umwana w'intama haleluya twabarirwa ibyaha byacu n'imicumuro byacu amazina yacu uyu munsi akaba yanditswe mu gitabo cy'ubugingo kuko nitwa no muri bino birori hari amatangazo yo gupfa ari bubera wenda hagati muri twebwe imana yaduha iminsi yo kurama iratwongera iminsi yo kubaho ariko abantu bahora bapfa kandi bahora bashyirwa kwandikwa muri icyo gitabo muri uyu munsi ntabwo ari umuryango w'idini runaka ntabwo ari aho nsengera ahubwo hari umwana w'intama wagiye ku musaraba ku bwawe nanjye kandi aradutegereje haleluya arimo asangira ibaruwa rye rya nyuma n'abigishwa be yababwiye ikintu
Hallelujah.
kugushimira kudutegereje mu bwami bwawe. Hari umunsi tuzaba mu bukwe nk'ubungubu, abamisha ibishura byabo mu maraso ya Ntama. Urakoze kubwa imbabazi zawe, urakoze kubwa amahirwe wongeye kuduha muri kano kanya, urakoze kubwa urukundo rwawe rutarondoreka usuka ku buzima bwacu tudakwiriye. Wasanze twivuruta mu byaha byinshi, imbabazi zawe zitugeraho. Uri umubyeyi utangaje, tubona urukundo rwawe mu mugani w'umwana w'ikirara. Aho ahindukiye yisubiyemo aravuga ati, sinkwiye kuba umwana wawe ariko naba n'umugaragu. Ntabwo yari azi ko umutegereje nk'umwana. Uyu mugoroba niko udutegereje kugira ngo tugire abana mu rugo rwa Data. Igihe yahindukiye akagaruka, ntabwo wigeze umubaza uko yagenje cumi n'umunani wamuhaye, ntiwigeze umubaza amafaranga yapfushije ubusa, nta ripoti wamubajije, nta kontrati y'ubuzima bwe bupfuye. Niko amahirwe yawe n'uyu mugoroba ari hano hantu ku buzima bw'umuntu wese w'isi yaciriye w'iteka. Wumva ngo afite ibyaha byinshi, misha idini isengeramo ntabwo ribizi, ariko wowe urukundo rwawe rutandukanye n'ibyo byose. Isa nirukanka akibona aramuhobera, aravuga ati, mwana wanjye wari warapfuye none urasutse. Aravuga ngo bagukureho imyambaro y'ubushwambagare, bakwambika umwambaro mwiza w'ibirori, barongera bakora isezerano, bamwambika impeta, bamwambika umwenda mwiza, bamwambika ikamba mu mutwe, bamwambika inkweto mu birenge. Iminsi bikuriraba. Hari ubukwe mwana, hari ubukwe budutegereje mu bwami bwawe. Iki ni igishushanyo cy'ubukwe budutegereje. Benita yambaye ikanzu nziza y'umweru itwereka uko umugeni wa Kristo asa. Urakoze kubwo umurimo wawe urimo gukora mu mitima yacu. Komeza udutegure, komeza udutunganye, nitudahurira muri ubu buzima, nidukomeza no gutahama uko asanzwe. N'abahungu bacu n'abakobwa bacu bashingirwa, tubyara twororoka. Ariko mwami, reka umutima wacu ukoze kuri ibyo birori bikuru tubikiwe, kugira ngo tutazatakaza ayo mahirwe kubana nawe. Icyubahiro cyose nikimugarukire mu izina rya Yesu dusenze. Ntarebaho umugisha. Nimunyemerere twongere amashyi menshi cyane tubashimira. Mwese neza. Reka nsabe Holy Nation abamwegera microphone.